reka tugaruke ku gitabo bita Rich and Poor Daddy. Ni igitabo cy'umugabo bita Kiyosaki munyamerika yakoze ubushakashatsi ku mane zose zitandukanye z'ubuzima. Iki gitabo gishatse kuvuga ko aba bagabo babiri Rich and Daddy and Poor Daddy n'abagabo babiri batandukanye babyaye abana babiri, umwe yari afite umwana we n'undi afite umwana we. Inama babagiraga mu buzima bwa buri munsi nizo zatumye bagera ku ntsinzi y'ubuzima. Umugabo umwe wari ufite rich mindset cyangwa se imitekerereze yagutse ari we twise Rich Daddy, hari n'undi mugabo wari ufite imitekerereze isanzwe, imitekerereze itari ku rwego rwatuma ugera ku rwego rw'intsinzi, niwe twakwise Poor Daddy. Bose bari bafite abana biga mu mashuri yisumbuye ariko babahaga inama zitandukanye. Uwo Rich yahaga umwana w'inama zifatika, inama zo ku rwego rwatuma agera ku ntsinzi ibyo yifuza. Zimwe mu nama yamuherezaga turaza kuzigereranya n'iza wa mugabo witwa Poor Daddy. Yamuhaga inama zisanzwe, inama zishobora kumushyira mu kaga cyangwa se zishobora kudatuma agera ku ntsinzi nk'uko we uwo mwana yabyifuzaga. Reka turebe inama za Rich Daddy. Inama yamuhaye yamubwiye iti, wowe mwana wanjye uriga ariko iga ngo uze wihangira imirimo, iga uze ukore kampani abantu bakuyoboka utanga akazi. Tubihuze na wa mugabo Poor Daddy yamugiraga inama ngo rangiza kwiga uze usaba akazi, rangiza kwiga ujye muri kampani nini wabwire ngo ndashaka akazi. Gereranya izo nama. Rich Daddy yaramubwiraga ati, ngwino ukore ibyawe, ngwino ukore kampani. Turakomeza. Rich Daddy yakomeje amuha inama aramubwira ati, mwana wanjye nurangiza kwiga gira intego, ibyo ukora ubyandike ugire papasi iyo igihe uzabigeraho. Poor Daddy nta gihe yigeze amubwira ngo arangize kwiga gira intego, kubera ko impamvu target yari ukumubwira ngo jya gusaba akazi, nta ntego yahajya gusaba akazi naho baziranye. Uwo Rich Daddy yatumye umwana we agera kuri success, hari bimwe mu byo yagendaga yubahiriza uwo mwamshyize. Akomeje ashinga kampani iraguka. Wa wundi we yakomeje asaba akazi, aza kubona akazi, abona umushahara, abona salary, abona amafaranga mu buzima, ibyo kurya, inzabamo, ariko akomeza ari mu kazi. Akazi yakozemo yaje kuba nk'umunyururu, yakomeje abamo bakorera imyaka n'imyaka yagura kampani y'abandi. Ariko uriya wo kwa Rich yakoze kampani ye araguka, atembera isi, abona umwanya atanga akazi, akora ibikorwa impande n'impande, kuko yabonye umwanya wo kwagura ibitekerezo, yabonye umwanya wo kujya ahashatse, yabonye umwanya. Mbega Poor Daddy yakomeje ari mu kazi karamuziritse, yubaka kampani z'abandi kuruta uko we yakubaka ubuzima bwe. Iyo nama yagarutsweho muri iki gitabo, muraza kuyihuza hamwe nawe ubwawe ushobora kuyikoresha muri ubu buzima. Uhimba ibyawe, uhimba kampani yawe, ukora ugendeye ku nama z'uyu Rich Daddy.